Iyi ni Hot 250 TV yacu, mwahisemo neza muhitamo guteka amafunguro atandukanye. Tugiye rero uyu munsi guteka imboga zumutse za dodo zirimo igitunguru cyinshi. Ntimucike rero kuko biraza kuba biryoshye nk'uko mubibona ku isahani. Ariko reka tubanze tujye mu murima. Ugomba kuba ufite akarima k'igikoni gahinzemo imboga zitandukanye, kugira ngo nyine ujye uziteka zikiri fureshi, uzarura zimeze neza rwose. Turajya mu murima dusorome dodo tugiye guteka, kubera ko ari dodo zumutse turasoroma nyinshi kugira ngo tubashe kubona dodo zihagije. Urabona ko rwose dodo nasaruye zirahagije rwose, ariko ni nyinshi. Ariko kubera ko zigenda zituba bitewe n'uko zigenda zikubitwa n'umuriro, ziragenda zigatuba. Hanyuma imboga burya uba ugomba kuzironga neza mu mazi menshi inshuro nyinshi kugira ngo zike ziveho umwanda, bitewe n'ahantu wenda ziba zihinze, imiti umuntu aba yarateyeho. Uretse ko ngeze nta miti nateyeho, ariko ugomba kuzironga neza zigacya amazi menshi, kandi ukazironga inshuro nyinshi nyine kugira ngo wizere isuku yazo. Urabizi ko imboga ni nziza cyane ku buzima mu kuturinda uburwayi butandukanye. Iyo wariye rero imboga za dodo uba wikingiye, ni nk'urukingo niko umuntu yavuga, nako zikiri fureshi rwose zimeze neza cyane. Hanyuma turatangira tujya kuzikata cyangwa se tuzitegurira bimwe mu birungo biza gutuma za dodo zihumura neza, za dodo ziryoha, kandi bari ibirungo by'umwimerere birimo n'igitunguru gitukura. Igitunguru gitukura nicyo duheraho dukata. Mu gukata icyo gitunguru, ukata ibitunguru bitari bito cyane, mbese igitunguru kinini, kandi ugakata ibitunguru byinshi by'umutuku, bituma za mboga zihumura, bituma za mboga zigira icyanga, zimeze neza cyane. Yego, ugenda ukata duto duto ariko bitari bito cyane, mbese kubera ko aba ari ibitunguru byinshi bituma za mboga zihumura neza zikaryoha, turakata ibitunguru binini ariko bitari binini cyane, biringaniye nk'uko ubona ndi kubikata. Ibitunguru rero tumaze kubikata, urabona ko ni byinshi rwose, ni byinshi, kandi na za mboga nazo ni nyinshi. Yego, nyuma rero dufite puwavuro ndetse na seleri, nabyo bikiri umwimerere. Turakurikizaho nabyo kuzikata duhereye kuri seleri. Seleri tuzikate, nazo turagenda dukatamo bitari duto cyane, kubera ari zo mu mboga turagenda dukata seleri ziringaniye zijya kuba nini. Zikata zose kugera zirangiye. Ego, nazo rero murabona ko tumaze kuzikata, turakata na puwavuro. Turabanza dukuremo za mbuto z'imbere cyangwa se ka gatima k'imbere, duteke kariya k'inyuma. Nazo turazikata, tugenda dukata izitari nto cyane nini, gutyo. Puwavuro nazo mbibutse ko uretse kuba tuzikoresha nk'ikirungo, ariko nazo ni umuti w'indwara zitandukanye, ni umuti wo kuturinda kurwara bitewe na vitamine dusangamo. Yego rero ku mafunguro yawe nawe puwavuro ntukazibureho. Nazo tumaze kuzikata rero puwavuro nk'uko mubibona, turakurikizaho gukata na za mboga za dodo. Dodo nazo turagenda. Tuzikata tuzigabanya, nabo ko ari binini, tugenda tuzikata zibe ntoya kugeza zose tuzirangije. Ko mubibona rwose ni dodo cyangwa se imboga nyinshi. Twamaze nazo rero kuzikata, twamaze kuzitunganya. Nyuma rero ibyo tumaze gutunganya bya birungo byose, ndavuga dodo turazifite, dufite igitunguru gitukura, dufite ndetse na puwavuro ndetse na seleri. Turakurikizaho noneho ubu mise en place tuba tuyifite, tuba dufite ibikoresho byose dukeneye. Tukurikizaho kujya mu gikoni. Mu gikoni isafuriya twashyizemo amavuta makeya, turategereza ya mavuta abanze acamuke cyangwa se ashye, dushyiremo bya bitunguru ibyo tubanzamo kugira ngo bibanze bikubitwe n'aya mavuta, ubone ko biri hafi gushya. Ariko ntabwo dutegereza ko bishya cyane kuko biraza guhira hamwe na za mboga. Hanyuma rero turagenda tubikwiza mu ndiba neza, hanyuma dupfundikire dutegereze umwanya mutoya. Tubona cya gitunguru kimaze gufata amavuta, turakurikira zo gushyiraho bya birungo byindi birimo seleri ndetse na puwavuro, hanyuma tuvange. Urabona ko igitunguru kivanze na ya seleri ndetse na ya puwavuro, abari hafi bo batangira kumva umuhumuro, kumva uko bihumura. Turashyiramo n'akunyu kaza gutuma za mboga ziryoha, ko mu gihe utawemereye umunyu nta nubwo ari ngombwa mu mboga zimeze gutya. Hanyuma dushyiremo na za dodo rero, ntabwo utegereza ko bya birungo bindi bishya cyane, turahita dushyiramo idodo. Kubera ko nakase idodo nyinshi, nateguye imboga nyinshi, ntabwo zose zahita zijya mu gasafuriya zose, keretse ufite isafuriya nini. Ariko kubera iyo nateguyemo, ugenda wongeramo idodo buhoro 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 buhoro, unyuzamo ikimamiyo, upfundikira, ureka bikabanza bigahokwa cyangwa se zikabanza zikegerana, ukabona kuza gushyiramo izindi mboga. Ariko ugenda uvanga na cya gitunguru kigenda kivangamo ndetse na za puwavuro na seleri n'akunyu. Ubona ko ibirungo atari byinshi, keretse wenda ushaka bya birungo bindi ubikunda, ushaka tungurusumu wayishyiramo, ushaka tangawizi wayishyiramo, ariko bya bindi bikiri umwimerere, kugira ngo imboga zawe ziba ziryoshye zimeze neza. Ushobora kongeramo urukaroti, ushobora kongeramo intoryi, cyangwa se ukaba washyiramo n'utundi turungo ariko tw'umwimerere. Urabona ko uko ugenda upfundikira niko za dodo cyangwa za mboga zigenda zegerana, gutyo gutyo ugenda unyuzamo akamamiyo, uzivanga ushyiramo izindi kugeza zose uzirangije, ubundi ugategereza ko za mboga ziri buze gushya cyangwa se kuza guhira muri ya safuriya twaziteguriyemo. Twongera rero turapfundikira, nyuma y'iminota turapfundura, tunyuzamo nanone ikimamiyo nkuko mubibona. Yego rwose imboga zacu hano ziba zatangiye no guhumura. Uvuga uti mu kanya ndaza gushaka uburisho, ubugari warisha rwose, ikirayi gitogosheje, ifiriti, umuceri, akawunga. Ibyo ni ibintu byose ushobora kujyanisha n'izi mboga. Yego, hano rero urabona ko imboga ziba rwose zibura gato kugira ngo zishye, kuko iyo zihiye ubona ko zegeranye zahwanye. Wanakumva ariko uko zimeze, nta nubwo ziba zigomba gushya cyane ngo ubone ko imboga ziba zigomba kudashya cyane kugira ngo za ntungamubiri zazo zose tuzibone. Hanyuma twazaharuye rero ku gasahani, urabona ko rwose zirasa neza, igitunguru cyinshi n'uburyohe ni ubwo ngubwo. Ahubwo reka mbabwire nti karibu karibu ku meza rwose. Imboga rwose ziryoshye zimeze neza cyane, ndabashimiye. Tuzasubire ubutaha. Nitwa Isabelle Dusengimana, ukande subscribe niba utarayikora. Bye bye.